Yes, ndagusuhuje nanone ngo ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari ivumbi ngenda mbagezaho gatanu kuri gatanu nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane ngerageze untize ku matwi yawe wicare hamwe noneho ubundi twijyanire muri aya makuru atari ivumbi tumenye uko isi ibimeze ndetse nibiri kuyivugwaho reka twihute cyane kangu kubita ingingo z'amakuru zigiye kuba zigize aya makuru hanyuma bundi tujyane neza twamaze kumenya amakuru nayahe tugiye kuba tukugezaho leta z'ubumwe za Amerika yemeye ko ha Ukraine ibi bikurikira air defense system ndetse n'indege za F-16 zigiye kuza zisanga izindi ubwo ni ukuvuga ngo ni indege enye bashaka gutanga yitwa F-16 bashaka guha Ukraine ariko mbere ya byose baracyari mu biganiro ari byo ngiye kugaruka nkubwira mu byo barimo kugira ngo babyemeze noneho ubundi hahire rimwe niba uherereye mu bihugu bitandukanye ndetse ibingibi cyane cyane byo muri Asia ndetse ukaba ushobora kuba uri mu bihugu bitandukanye byo muri Asia ushobora no kuba uri muri Asia niba ari huri ukaba udukurikirana gatanu kuri gatanu reka noneho tugerageze tuguhe ikaze ngwino tubane muri aya makuru atari ivumbi noneho ubundi urebe uko ibyo ngwino tubane muri aya makuru atari ivumba ca kuri Rwanda Paparazzi TV muri buri Dubai ukaba uri muri Oman ukaba ushobora no kuba uri mu bindi bihugu bitandukanye byaho ngaho muri Maroc ndetse na Misiri muri ariho mutwumvira abanyarwanda barahari benshi abandi bari muri India namwe nimuze tubane muri aya makuru atari ivumbi nibyo byiza cyane waba uri Senegal cyangwa uri muri Cote d'Ivoire cyangwa se siho gusa ushobora no kuba uri muri Chad cyangwa muri Guinea ari huri utwumva gerageza ube hafi noneho ubundi twijyanire muri aya makuru tuba twabateguriye gatanu kuri gatanu ni Viri Frank nkuko bisanzwe reka noneho turebe reka nkujyane mu makuru noneho turebe icyo leta z'ubumwe za Amerika irimo irakorana ibiganiro bikakaye cyane na Ukraine kubijyanye n'uko bashaka kubaha air defense system ndetse n'indege za F-16 bashaka guha ni Ukraine ngo ibashe kwivuna umwanzi ari we Uburusiya beka twihute cyane ni ku munsi wo kuwa mbere ahagana mu gitondo cya kare saa mbiri nibwo twabashije kumenya amakuru agaragaza ko Amerika ndetse na Ukraine bari mu biganiro bikakaye cyane byo kuba bashaka kugira ngo noneho barebe ukuntu bashobora gufata indege F-16 kugira ngo barebe uko bazifashisha bazihaye Ukraine ibashe kurwana neza iyi ntambara uko nyuma yaho harindi nkuru nari nabahaye mbabwira yuko aba general bo muri Amerika bavugaga yuko mu bice byo muri Ukraine hakenewe indege ni muri Kherson ndetse na Melitopol ubwo rero no kuvuga ngo abanyamerika bo bamariye kumva ibyo nabo bagerageje kwicarana na Ukraine bareba ukuntu bashobora kubaha izo ndege ndetse na air defense system eshatu ibi rero mu biganiro barimo ni ibihe ndashaka kugira ngo wumve neza ibingibi ukuntu bimeze air defense system ni ibyuma bihenze cyane wumve ko ari ibyuma bihenze ntabwo ari ibyuma bishobora kuba byagubinganya gaciro n'imbunda ya Awiza cyangwa ya Himaru no kuvuga ngo air defense system ibihenze cyane ndetse nakoresha n'imbaraga nyinshi cyane ku buryo bishaka gukontrola ikirere mu buryo bugaragara noneho ibingibi byo ntibashobora kubifata Amerika ni ushobora gupfa kubifata kubiha Ukraine gutya fa ahubwo abagomba kubaha ibiganiro bakamenya ukuntu bagomba kuzabyishyura vuba na cyane cyangwa se bakavuga bati tangaho igice noneho ubundi tuguhe ibingibi no kuvuga air defense system n'indege ni ibintu bihenda kandi ibingibi President Zelensky yahereye mbere hose arimo abisaba Abanyamerika ndetse n'abandi b'inshuti ze kugira ngo babashe kuba babiba ariko kubera ko leta z'ubumwe za Amerika yo yiyemeje
kugwa inyuma ya Ukraine yagira yavuze iti reka twicare mu biganiro turebe ubwishyu bwa vuba vuba cyangwa se ibishoboka noneho ubundi tubibagemurire bagende birwanire n'umurusiya nababwira iki rero mu biganiro bagiranye na Ukraine baracyarimo baranegosia cyane ku kijyanye na air defense system kugira ngo iyo babanze bazikure mu nzira ubundi Amerika yari yagennye ko yabaha eshatu ariko Ukraine ikavuga ko yabasha gufata ebyiri ngo nazo zabasha kubakorera akazi kuko intambara ahantiri iri mu bice byo mu burasirazuba gusa ntabwo ari mu gihugu cyose ndetse ikindi kuri izi ndege hakaba hari izindi ndege mu yandi makuru nari nabahaye Amerika yavugaga kohereza ndetse zingezi ni CU 15 na CU 35 izo nazo ziri kuri liste zigomba kujya mu gihugu cya Ukraine noneho rero hakaza n'izi ngizi izo Amerika yateganyaga kuba yabaha enye ni F-16 ubwo ni ukuvuga ngo ni fighter jet ni za fighter jet nizo niko kazi ziba zishinzwe ko kurwana nazo zikaba zari ziri kuri gahunda zigomba kujyanwa ariko President Zelensky akaba yatanze inama akavuga ati byaba byiza batanze nk'eshatu aho kugira ngo batange nye zibe zishobora kuba zaza mu gihugu cya Ukraine rero mu bijyanye n'ubwishyu muri byose bitewe n'uko byose bikenewe muri Ukraine Ukraine ivuga ko igomba kwishyuraho byose igice noneho ubundi bagasinya bakaba andi mafaranga akazishyurwa nyuma ni kenshi nagiye nkubwira ko ushobora kubona Amerika irimo ifasha Ukraine ikabaha buri kintu cyose kijyanye n'intambara ukagira ngo yenda irimo irabaha iby'ubusa mwene data ushobora kuba uri kwibeshya cyangwa ukagira ngo irimo irabasukira gusa batazabyishyura ibingibi nubwo Perezida Zelensky yavaho ku butegetsi narabikwibwiriye ko yavaho atavaho imyaka nubwo izaba imyaka ijana iri deni rigomba kuzishyurwa byanze bikunze n'undi muntu uzajya mu maguru uzabasha kujya mu birenge bya Perezida Zelensky byanze bikunze aya madeni azishyurwa rero Amerika yo urebye neza yibereye mu bucuruzi utagira ngo ni rwa rukundo rw'umwana umubyeyi akunda umwana we gusa haba harimo n'imiyaga bitewe n'uko baba bafitanye imyiryano n'Uburusiya ariko icyo nakubwira cyo kubijyanye n'ibya gisirikare byo byanze bikunze bizishyurwa mu gihe runaka tutaramenya ngo ni iki rero aya masezerano barimo barasinya buriya barashaka kugira ngo bahuze mu gihe runaka bagomba kuba babahereye amafaranga ndetse bakabasha no kubyumvikana bagashiraho umukono ko babisinyi rero ibingibi iyo bigeze mu gusinya niho cyane cyane ayo masezerano ntasaza n'undi muntu uzaza asimbuye Biden azabasha kuza muri Ukraine nawe rwose akomeza kubishyuza ati hari deni twabahaye by'intambara yingiye ni aho badashobora kuba bakwishyurira aya mafaranga ni gihe yenda haba hagiye nk'undi mutegetsi yarashizweho na Putin igihe yajyaho ashyigikiwe na Putin cyangwa Putin ariwe wamushizeho uyu ngo yashobora kutaza ngo yishyure ariko kandi bitewe n'ukuntu Amerika ibi ifite deni iba Ukraine ifite deni ryinshi rikomeye ibigomba kuzahora mu ntambara irwana kugira ngo hajyeho umutegetsi bagomba kujya bumvikana uzabishyura amafaranga yawe urabyumva ngira ngo noneho umurongo biba bigomba kugenderamo no kuvuga ngo aya madeni yaramutse agiyeho umuperezida utumvikana na leta z'ubumwe za Amerika uyu nguyu manda ye yose ishobora kurangira atishyuye ariko kandi Amerika ubwo rayumva nayo izahora ica umugambi wo kugira ngo bamukureho bashireho undi muperezida uwo ariwe wese uzabasha kumvikana na leta z'ubumwe za Amerika akishyura amadeni yose yatakarijwe muri iyi ntambara cyane cyane yaguraga ibikoresho by'intambara kuko narabibabwiye kenshi ko uko byagenda kose Ukraine ibizabyishyura
ndizera ko noneho mu bitahuye neza ibijyanye n'inama barimo yari uyu munsi kuwa mbere kari iyo ngi no kugira ngo babahizo mbunda babahiyo air defense system ndetse n'izo ndege za F-dash izo ngizo ni fighter jet zirwana cyane bakaba arizo bavuga bagomba byanze bikunze kuba bafashe mu gihe kitarenze ukwezi kwa 10 kuba bamaze kuzigeza mu gihugu cya Ukraine ngayo nguko ndeka tugusubire mu kanya.